reka muri aka kanya twerekeze mu Bubiligi ho gatoya. Turi kumwe na Capital Royto yakoranye indirimbo na Papa Cyangwa, indirimbo nziza, indirimbo biyitse ngo Chuma Chuma. Niyo mfite brand new song. Bimeze bite bro? Welcome Chuma, home. Chuma Chuma fresh bro. Bimeze neza? Sare na kibazo kabisa, turashima. Aho ngaho muziki nyarwanda umeze gute? Hip hop umeze gute aho ngaho bro? Anlite yagiye guca ibintu, ni nkaho ngaho. Okay, so bivuze ngo umuziki nyarwanda naho ngaho uri gukora neza, na hano uri gukora neza, bivuze ngo turi kuzamuka tumeze neza. Ndagira ngo tuganire kuri kariyeri yawe. Uyu munsi uhagaze gute? Nta gihe kinini umazemo, ariko umaze gukora product wenda zigaragara. Uyu munsi ufite brand new song hamwe na Papa Cyangwa. Ndagira ngo tuganire kuri kariyeri yawe. Ni kariyeri wasobanura gute kugeza uyu munsi bro? Ba kariyeri yanjye ni kariyeri iri kuzamuka nka new coming artist, ariko ifite ibintu byinshi ibitse. Nuko mfite album igiye gusohoka, ariko zari kumwe n'abahanzi benshi bo mu Rwanda, aba Nigeria, na ndirimbo zanjye solo. Donc ni album izaba iri bibi tough, izaba yuzuye cyane. Ni album izaba iri gusa hip hop cyangwa ni album izaba ivanze, kugira ngo n'umuntu ayumve izaba iriho indirimbo zingahe? Izaba iriho indirimbo 9 kuri side apa mi ambere za hip hop, kuko nge kuva cyane kwa hip hop, ariko ndi artist nkora byose, ariko this time ndashaka gutangira na hip hop. Okay, nabonye indirimbo itangira handikwamo ngo Brotherhood. Ndagira ngo umbwire kuri Brotherhood. Ni label yawe, uyu munsi niwe wagufasha muri kariyeri yawe. Brotherhood ni bande? Brotherhood ni label yanjye, ni label ifite irimo abantu benshi cyane, ariko no kumama urebye nkanje siwo, ariko ikora n'abantu benshi, irimo aba DJ, irimo aba artist mu Bubiligi, mo n'abandi bahanzi bari mu Rwanda. Dufite n'ibindi byinshi byo gufasha new coming artist. Donc ni company iri tough, nayo ni Brotherhood. Ifite na studio, donc ni ibintu binini cyane. Ndagira ngo umbwire guhura na Papa Cyangwa, mwahuye gute kugira ngo iyi ndirimbo muyishyire hanze? Kubera ko ubwo mperuka kuvugana nawe, ni indirimbo wari wakoze yawe, ariko ni product ije, navuga ngo mu gihe wenda kidasanzwe, turi muri COVID-19, turi gukurikiza amabwiriza, ntabwo biba byoroshye, uri aho ngaho ku mugabane w'Uburayi wari hano. Byagenze gute kugira ngo iyi product ije hanze imeze gutya bro? Iyi product ni product yabaye nk'itugora cyane, ariko kubera ko urabiza abanga mutwe twe turi muri lockdown, twese turi twakoreshaga social media. Donc twahuriye kuri social media, mwumvisha product zanjye, none mushize ndavuga ni okay, let's do it. Nuko byagenze. Indirimbo urayibona gute kuri social media? Abantu bayakiriye gute collab? Navuga ngo ni collab, ubona ko ari nziza n'amashusho meza. Abafana bayakiriye neza cyane, gutegereza ngo turebe, ariko kuri level imeze fresh. Ni indirimbo igikeneye promotion, ariko kugira ngo abantu bamenye, ariko this time imeze fresh, nta kibazo. Wari uri kuvuga kuri album yawe ya hip hop, bituma ntekereza kuri hip hop yacu uyu munsi dufite. Ni hip hop ubona gute? Abahanzi tugenda tubona new generation, ndetse n'abakuru babo barimo baracyakora kandi bakora neza. Ni umuziki ugenda ukura umunsi ku wundi, ariko ni injyana wenda itaragize, wenda navuga ngo itarabaye stable somehow. Uyu munsi urayibona gute? Urabona ihagaze gute hip hop y'u Rwanda? Hip hop y'u Rwanda iri kuzamuka cyane, abahungu bari gukora akazi, ntabwo umuntu ntabwo abantu babyizera cyane, ariko the new coming star. Ubu ngubu hip hop njye mu Rwanda gifatamo ibice bibiri, hari hip hop ya kera na hip hop y'ubu ngubu. New generation bari gukora cyane, bigatuma bimotiva n'abakera kugira ngo bakorane, bizamure hip hop. Donc hip hop uko nyibona iri kuri level nziza cyane, abahungu bakomeje kuriya, turi mu kazi kose. Urakoze cyane. Album irajya hanze ryari? Ni album izaba yitwa gute? Album irajya hanze mu kwa mbere next year. Donc album izaba yitwa Pedro. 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 Kwecho wayise Pedro? Niyo mazina yawe cyangwa? Pedro ni izina ry'umuhungu wanjye, niyo mpamvu nayise Pedro. Ariko harimo na songo yitwa Pedro, niyo mpamvu. Abahanzi wavuze bazaba bariho Nigeria, ndetse n'u Rwanda, ndetse na East Africa wavuze, ubona wenda byose byararangiye cyangwa hari bamwe batarakora wenda party yabo kugira ngo album ijye hanze cyangwa album yuzure? No, muri Nigeria abenshi twarangije recording, babiri twarangije recording. Ubu ndimo ndiringa na Konde Gang, hari undi muntu ushaka gukora muri Konde Gang muri Tanzania, album ikaba iri full. Okay, so bivuze ngo no muri Tanzania azaba arimo umwe muri Konde Gang? Yeah. Okay. Ndagira ngo umbwire Papa Cyangwa, ni umuhanzi wabonye gute muri product cyangwa se n'ubuzima busanzwe, ni umuhanzi umeze gute? Ni umuntu uri kuri byata Papa Cyangwa, ntari birye, ni umuntu ako icyo mukundira, akunda akazi kari straight.
donc arakora cyane donc big up to papa cyangwa rero nimo ari kunyumva numuntu ukora cyane ni numwana mwiza cyane iyo mushatse mu mikoranire ntabwo kugora ya niki wabwira babandi bakunda hip hop nyarwanda umuziki nyarwanda abadukurikiye kuri televiziyo rwanda muri aka kanya mbere yuko dukina brand new song yawe icyo nabwira abantu bakunda hip hop nyarwanda cyane cyane bakunda umuziki nyarwanda bakomeze gufasha abahanzi kuko ntabwo byoroshye nge nishira mu mwanya w'abahanzi bari mu rwanda how to kugira ngo producing product babigoye na rock down ha concert niki donc abahanzi ubu ngubu bari kuri social media donc cya kubafasha ni gusharinga boro zabo kuzipostinga donc dutegereze igihe bazadufunga tukatangira ama concert naho ubundi abahanzi nyarwanda donc bari muri fucked up donc bari muri life itari fresh mugihe turi locked donc tegereza bakadufungura mugihe nta concert zihari right so icyo dukomba gukora so ni ukureba indirimbo zabo we share we subscribe kugira ngo bigende neza so bro thank you so much kandi courage mu byo uri gukora sinzi niba hari icyo wifuza kubwira abahanzi wenda bakora hip hop mu rwanda niba hari message ufite wababwira ni iyihe wenda ndetse no muziki muri rusange icyo nabwira abaraperi cyane abaraperi ba kera ntibacike intege n'abari kuza bafashe abakera mu kuzamura kugira ngo afite twinjire twese muri game turi hamwe kugira ngo kuko abakera nibatabikora n'umuziki ubu ngubu ntaho waba uri kujya donc dufashanye tuzamurane that's it icyo nabwira abahanzi urakoze cyane bro ndagushimiye kandi courage mu byo uri gukora album yawe ndayitegereje ubwo ngubwo reka tuzarebe mu minsi iri imbere ko tugomba kuyibona bamwita capital right thank you so much for your time bro